Hari umuntu uba mu mudugudu bagira speaker iyo bari mu nama y'umuganda. Hariyo muri abana uretse ka mikrofone bahuhamo. Uriya muntu buriya kera babitaga abamotsi. Yakubitaga ikijerekani. Ntago ari muri quartier ko navukiye ahantu heza. Navukiye hano inyuma ya RDB. Uriya muhanda murabizi ko nta bisi z'abantu basanzwe zibamo. Niho navukiye. Nza kwimukira Kimironko. Mva Kimironko njya Kanombe. Ariko ingaruka zaje kuza ruko ntangiye kwiga. Nabaga i Kanombe niga Kirehe. Mva Kirehe ngirwa Rwamagana naje Kigali ndangije kwiga. Nose amezi menshi twabaga turi ku ishuri. Ariko hano twese tubwiranye ahantu abantu wagiye uvukira hari abantu bahita b'inshuti kandi bageze i Kigali barifunga. Musigaye mutaha mu mamodoka. Mushaka amafaranga mujya musubira iwanyu. Mu minsi mikuru abantu bakunda kujya iwabo mugire gutya ndahita amenya urwego rwanyu. Iwanyu ni hehe? Ubu nawe ufata ibikapu kajya Nyabugogo. Ngo cyane za Cyangugu. Tugiye kwakira umunyarwenya witwa Isakari. Twakira Isakari, ladies and gentlemen, put your hands together for Isakari. Ase we uyu ninjye. Sha umuntu aba muba ahantu hose kweri bikanga. Umuntu yifotoza ameze nk'umuganga akaza ameze nk'umurwayi. None yaba ari n'umurwayi wa malaria wajyana uwo mu mutwe kabisa. None ikintu cyansekeje narirebye mbona hari akantu nyeneye gukura ku mubiri wanjye bireze muri iyi minsi ndavuga reka njye gukoresha plastic surgery mureho nka kariya kazuru nkaringaniza. Nahise mbwira boss ndamubwira niko barimo baranca miliyoni 2 ubu tubigenze gute? Ahita mbwira ngo wababwe tukabaha 500 tukizanira plastique se. Bo bakaduha umuganga gusa. None umuntu mubi mu bintu byose. Navutse n'amano nibonamo. Gusa kubwa amahirwe kuko mu rugo ni mu cyaro. Ubwiherero bwo mu cyaro bukoreshwa n'abantu benshi ngo nkenye mubuhuriraho. Habagaho ikibazo cyo guhurira muri toilette ukaburimo umuntu akakugwa akakubwira ngo sorry ariko deja yamaze kubona ibintu byose. Ukureshya nubwo akubwira ngo sorry. Twaje gufata umwanzuro turavuga ngo umuntu ajya muri wese ariko aririmbe kugira ngo nyine bumve ko hari umuntu. Rimwe njyamo ndaririmba numva umwanyuzeho mukanya numva n'abandi bane numva barahakikije ndavuga se ndirimba neza ku rwego rw'uko baza hano. Ndasohoka nsohotse bahita bambaza ngo ngo twumvaga hari inka yaguye muri wese. Muri iyi minsi ibintu byarakomeye n'abadiaspora barakennye. Franco bimeze biteze? Nawe urwego rwawe twararubonye. Idekarare sha. Arenze 10 se. Barakennye. Ntago yarenze 10. Ngejo bundi mfite mushuti wanjye wo mu diaspora. No umukobwa twawe yarimo aragura ibirongoranwa Nyabugogo n'abazunguzayi. Umuntu uvuye state akayakugura ibirongoranwa n'abazunguzayi. None ikintu cyanangaje nukuntu Franco yavuye hanze bakaza kumufata muri Gikeri umuntu uvuye muri Amerika kwe. Ubundi aba diaspora igiye kubaka amafaranga gusabiriza n'umuco mubi. Uramubwira ngo ngura amayinite. Naramubwiye ngo ngura amayinite anyaka nemero ndayimuhereza. Haciyeho akanya nje mu mutwe wanjye numvaga ari bunkubite nk'amadolari 100. Subiye kureba message nsanga yanyandikiye ngo bro ngo nta deni ufite hose.
ngo cyanya ashyire kuri Tigo. Murakoze. Kabukinga hongera inyana ubwatsi, kabukinga hongera